bakunze ba Psychology for Better Life ndabasuhuje. Uyu mwanya tugiye kurebera hamwe ibyibanze ku ndwara zibasira imitekerereze ya muntu, personality disorders cyangwa se trouble de personnalité. Izi ni indwara zifata kamere muntu. Ese ubundi kamere muntu cyangwa se personnalité ni iki? Ubusanzwe abantu baratandukanye mu mikorere ndetse no mu ngiro, uretse ibindi bisa nk'ibigaragara nk'ubukire, ingano ndetse n'ibindi. Abantu kandi baratandukanye muri kamere zabo ari byo personnalité. Personnalité ni igice kigenga imitekerereze y'umuntu, amarangamutima, uko afata ibyemezo, imyitwarire, imikorere n'imibanire ye n'abandi. Kandi igaragarira mu miterere y'umubiri cyangwa se uko yavutse, factor genetique cyangwa se genetic factor mu ndimi z'amahanga. Akabaho nanone imyitwarire umuntu akomora muri sosiyete abamo kenshi. Trouble de personnalité rero cyangwa se personality disorder ni indwara zifata imitekerereze, hanyuma bikagaragarira mu myitwarire, aho umuntu agira imyitwarire idasanzwe cyangwa se idahuye n'amahame ya sosiyete abamo. Aha abo babanye bakabibona nk'ihungabana cyangwa se nk'ikibazo kidasanzwe afite, umuntu adasobanutse, atazi kubana cyangwa se umuntu bigoye kubana nawe n'ibindi bitandukanye. None ni izihe ndwara zifata personality cyangwa se imyitwarire ya muntu n'ibimenyetso byazo? Nibyo tugiye kurebera hamwe muri iki kiganiro n'abateguri nge ndi Muhire Jean-Claude. Tugiye kureba ibice bitatu, buri gice kigiye gifite ibindi bice, aho tuzagenda tubihe tubibona mu ruhererekane rw'ibiganiro. Icyiciro cya mbere ni cyo kwitarura abantu cyangwa se distant mu ndimi z'amahanga. Abo muri iki cyiciro bahuriye ku kwitarura abandi. Iki gice kandi kigizwe n'ibice bitatu tugiye kurebera hamwe muri iki kiganiro cy'uyu munsi. Indwara ya mbere muri iki gice ni paranoid personality. Umuntu ufite indwara afata ibikorwa by'abandi nk'ibimurwanya cyangwa se ibimuheza, nta n'umwe yizera, agira gushotora nabi bidafite impamvu, kubabarira biba bimuri kure, ashobora kugaragara nk'umunyeshyari. Umuntu ufite iki kibazo ahantu urwikekwe rudashira, agahora yumva ko abantu bose bamugambanira cyangwa se bagamije kumugirira nabi. Uyu kandi arangwa no gupinga, kudaha agaciro abandi cyangwa se kunga ibikorwa byabo bihoraho by'abagenzi be. Agahora atemera ibyo abandi bakoze, kabone niyo byaba ari byiza, akabishakamo ikibi kidahari. Uyu kandi ntajya yumva ko hari ikosa yakoze. Muri make nibyo bimenyetso bimwe biranga umuntu ufite ikibazo cya paranoid personality disorder. Turaje turebere hamwe indwara ya kabiri igaragara muri iki gice cyo kwitarura abandi. Indwara ya kabiri niyo bita schizoid personality disorder, nayo igaragara mu cyiciro cya mbere aricyo distant cyangwa se kwitarura abandi. Kimwe mu biranga abafite iki kibazo rero ni ukwitarura abari inshuti zawe no gushaka kuba wenyine. Uyarangwa kandi n'ibimenyetso birimo kwitarura ibimuhuza n'abandi mu buryo ubwo aribwo bwose. Aha ikiza kuri we ni ukuba ari wenyine cyangwa se kwigunga cyane. Arangwa kandi no kutagaragaza amarangamutima cyangwa se emosiyo mu ndimi z'amahanga, kumenya ibye biba bigoye. Ahora kandi mu gihe kimeze nko kurota cyangwa se intekerezo ze zigahora ziri kure, nta gikorwa akora mu byo atekereza. Muri make nibyo biranga umuntu ufite indwara ya schizoid personality disorder igaragara muri iki gice cya mbere cyo kwitarura abandi. Tugiye kurebera hamwe indi ndwara ya gatatu muri iki gice cyo kwitarura abandi. Indwara ya gatatu yitwa schizotype personality disorder, nayo nk'izabanje igaragara mu gice cya mbere cyo kwitarura abandi. Niyo tugiye kurebera hamwe. Umuntu ufite ikibazo cya schizotype personality disorder arangwa no kugirirana cyangwa se kugirana ibibazo bihoraho n'abo babana. Arangwa kandi no kugaragaza ubwoba cyangwa se inkeke mu mibanire n'abandi. Uyu kandi arangwa no guha ubusobanuro butari bwo igikorwa runaka. Nk'urugero, umuntu ufite iki kibazo ushobora kumusuhuza akumva ko kuba umusuhuje hari undi mugambi waba umufiteho, wenda ati ushaka kungirira nabi.
nyamara kandi uko kumusohoza ari ibintu bisanzwe gusa we siko abifata. Umuntu kandi ufite iki kibazo hari ubwo azakwereka ko afite ubushobozi bwo kumenya ibihe bizaza cyangwa se kureba mu ntekerezo z'abantu. Kugira intumbero cyangwa se focus biba bigoye kuri we ku kintu runaka. Agira kandi inshuti nkeya, akunda kwitarura abandi. Abantu bafite iki kibazo kandi barangwa no guhorana ubwoba bw'ibintu bidahari, inkeke ndetse no kugira inshuti nke zishoboka. Muri make nibyo byibanze biranga umuntu ufite iyi ndwara ya gatatu mu gice cya mbere, ariyo schizotype of personality disorder. Nyuma yo kurebera hamwe ibyo bimenyetso, none ni iki gitera izi ndwara z'imitekerereze ifata kamere muntu? Nibyo tugiye kurebera hamwe. Ubusanzwe inzobere zivuga ko ibihe umuntu anyuramo akiri umwana bigendana cyane n'imyitwarire ya hazaza. Aha muri make bakaba basobanura ko izi ndwara zifite isoko mu bwana bw'umuntu. Abandi bavuga ko izi ndwara zituruka mu miterere ya muntu, ibyo umuntu akomora ku muryango we cyangwa se ababyeyi be. Ibi bigenwa na koko cyangwa se ibyo bita genetic fact cyangwa se facteur genetique ahani mu ndimi z'amahanga. Nyamara abandi nabo bavuga ko sosiyete umuntu abayemo cyangwa se environnement mu ndimi z'amahanga nayo ari isoko y'izi ndwara ku muntu usanzwe yaravutse afite iki kibazo cyangwa se ibyo twise facteur genetique cyangwa se genetic factor twavuze haruguru. Gusa nyamara icyo buri muntu wese yamenya nuko izi ndwara zivurwa kandi zigakira. Hari uburyo bukoreshwa mu kuvura izi ndwara, ni ukuvuga hakoreshejwe psychotherapy mu ndimi z'amahanga, aribyo kuganiriza abantu ukamenya ikibazo aho cyaturutse, ukaba wabagira inama zishingiye ku mpamvu y'ikibazo, cyangwa se hagakoreshwa uburyo bw'imiti. Ibi byose bikorwa nabo bita abapsychiatrist cyangwa se abapsychologist. Aba ni abaganga mu by'imitekerereze n'imyitwarire bagufasha. Naha rero nsoreje iki gice cya mbere cy'iki kiganiro ku ndwara zifata imitekerereze ya muntu aribyo twise personality disorders. Naho ubutaha mu kindi gice cya kabiri aho tuzarebera hamwe byinshi ku zindi ndwara zifata imitekerereze ya muntu. Nge nari Muhire Jean-Claude, ntiwibagirwe gukora subscribe cyangwa se usangiza abandi ndetse usiga ubutumwa cyaba ikibazo cyangwa inyunganizi cyangwa se ubundi bufasha, ndetse ukore kukazogera kugira ngo ibindi bice tuzabategurira muzabashe kubyumva mu bambere. Ndabashimiye, amahoro y'Imana abane namwe.